nababwiye ngo bamu butaka bwa hano nzaza senga muhagazeho kugezaho imana izakora ikintu gishya muri iki gihugu kuko iki ni igihugu cyacu ni igihugu cy'amavukiro ruhigita ni representant wanje na representant w'itorero ryanyu yazaga tubwira ngo ni na upenda mlima wa mahungu bwe ngo hapo nilipoteza kitovu changu igihugu wataye nk'umukondo wawe cyo gihugu ntukacibagirwe mu buzima bwawe Daudi yaravuze ngo Yerusalemu we nina kwibagirwa ururimi rwanje ruzananirwe gufuga ruzafatane n'inkanga kuko kwanje kuzananirwe gukora sena kwibagirwa Kongo ni murenge kibiba nubwo nzagenda nkazengurukise ndabizi ko amaherezo nzongera guhagarara mu kagogo iki ni igipindi cy'ambere ni ijambo rya mbere navuze ko dushima Imana muhaguruke dusenge tugiye kubwira Imana mu mashimwe yakanwa kacu umuntu wese wavuze nabi usaba Imana imbabazi ubwira Imana ngo ndahinduye ya magambo ndayahinduye Imana pindurira ibihe bibi amagambo mabi navuze natuye ku buzima bwanje ku mubiri wanje ku itorero ryanje ku gihugu cyanje ku karere kanje Imana ndayatuye mu izina rya Yesu saba Imana imbabazi irabishoboye kuko Imana irashaka guhindura amashimwe y'ahano azahindura ibintu twizeye ya Imana ifite imbaraga Imana ihindura amateka Imana ihindura ibihe Imana ikenyuruza abantu igakenyeza abandi Imana yakuye Sauli ku ngoma ikimika Daudi mukuye mu kiraro cy'inga hari Imana izihindura amateka Hallelujah. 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 Yeah. Ushize narindi hani wanyu. Nararaga mu nzu ari. Naraga barambiye ngo wa mugabo nazaga ndara mu nzu yiwe ngo yabaye député. Siko mwambiye. Zene aba sina muzi nindi. Nuwe honorable yesashim. Buriya buriri narayeho. Narasenze Imana narasengaga. Barabimbwiye sinkuzi. Naye sinari nkuzi rwose ariko narasengaga. Nabibwiye karabandi honorable nababwiye ngo bamu butaka bwa hano. Nzaza senga muhagazeho. Kugezaho Imana izakora ikintu gishya muri iki gihugu. Kuko iki ni igihugu cyacu. Ni igihugu cy'amavukiro. Ruhigita ni representant wanje na representant w'itorero ryanyu. Yazaga tubwira ngo ni na upenda mlima wa mahungu bwe ngo hapo nilipoteza kitovu changu. Igihugu wataye nk'umukondo wawe cyo gihugu ntukacibagirwe mu buzima bwawe Daudi yaravuze ngo Yerusalemu we nina kwibagirwa ururimi rwanje ruzananirwe gufuga ruzafatane n'inkanga kuko kwanje kuzananirwe gukora sena kwibagirwa Kongo ni murenge kibiba nubwo nzagenda nkazengurukise ndabizi ko amaherezo nzongera guhagarara mu kagogo nzavuga ngo ngende nture mbebuke nzongera mpagarare mu kagogo nashaka nzahagarara umunsi umwe Imana njani ariko nzabone ndahagaze kandi kuko ni igihugu cyanje ndashaka ko tuvuga amagambo meza ku gihugu cyacu tubanze twaturu mugisha kuri Kongo twaturu mugisha haleluya duhindura amagambo twagiye tuvuga duhindure amazi Imana ibone uko ireba ibyo twibwira izaza kudusura Daudi yaravuze ngo warasuye mu gicuku ngo kugira ngo witegereze ibyo nza mvuga Imana iziza nijoro gutegera ibyo uhaye wongorera mu mutima wawe igategera ibyo uhaye uvuga igategera ibyo uriko wandika ku message ikareba ibyo uri kusoma ku audio Imana izireba ama message yawe irayazi yose ikavuga ati uyu muntu aracyahabwa igihugu neza cyandikaho gutya andika hindura reka kongera kwandika nabi andika neza maneno mazuri haleluya andika amagambo meza Mureka dusaba Imana imbabazi. Imana data isongame wacu Yesu. Turagushimiye kuri Imana izibyo tuvuga n'ibyo tutekereza. Mu Giswahili ho havuze ngo Bwana anajua maneno yangu. Kwamba uzumenyera kuri ibyo twibwira. Wamenya amagambo twavuze yose mabi kuri iki gihugu yatubabarire Imana. Ayo twavuze ku bayobozi bacu mabi yatubabarire Imana. Ayo twavuze ku batware b'iki gihugu yatubabarire Imana. Utwubakire guverinoma ikomeye. Haleluya. Mana ndagushimiye kuko iki gihugu ari icyawe. Igihugu cy'u Kongo ni icyawe Mana. Niwe wakiremye. Urakizi. Cyakiriye ubutumwa kera.
kakiri umuriro wa Pentecote amasantenere ko aragenda nyurana mo imyaka ijana man tuvuga wowe ubutumwa bwiza muri iki gihugu man ayi ayi mana we turakivugira neza turacyaturaho umugisha turakiririmbiraho umugisha turakivuga neza gihumugisha humugisha kisekedi gihumugisha mwami suminwa gihumugisha mwami abaministre bose humugisha inteko zose seneti ndetse n'abadepite bahumugisha bariko biga amategeko yubaka iki gihugu mana tuzagushimira kubaka igisirikare na polisi kubaka inzego z'umutekano kubaka inzego ziperereza tuzatuye humugisha uva ku mana data ise umwami wacu Yesu Kristo mana ndagushimiye kuko uri mwiza mana ndagushimiye wumvije gusenga kwacu kuri uyu mugoroba turagushimiye kubyo twavuze byose byiza ubikurikirane uzabisoresha umurava wawe amazi ibyo twavuze bidakwiriye ibyo twanditse bidakwiriye ubitwikisha umuriro bishire bishirire bikongoke mu izina rya Yesu byoswe n'amaraso ya Yesu duhinduke basha mu mwuka tubiheshejwe no kwizera tugukomeye amacu kuzakora ibiruta ibyo dusabye mu izina rya Yesu Kristo umwami n'umukiza wacu amen Yesu nashimwe reka dusome igitabo cya Amosi bice bitanu umurongo wa 14 maneno ya Mungu katika kitabu cha Amosi sura ya 5 aya ya 14 na labda ile ya 15 Amos nabii mdogo Amos sura ya 5 aya ya 14 Mushaki byiza mwe gushaka ibibi kugira ngo mubeho nibwo uwiteka nyiringabo izabana namwe nkuko mwibwira mwangi ibibi mukundi byiza mukomeza imanza zitabera mucira kwirembo aharaho uwiteka imana nyiringabo izagirira imbabazi abasigaye b'inzu ya Yosefu labda kwa Kiswahili soma kama una Kiswahili Amos 5:14 na 15 Amos 5 mstari wa 14 tafuteni mema wala si mabaya mpate kuishi hivyo Bwana Mungu wa majeshi atakuwa pamoja nanyi kama msemavyo na 15 kama msemavyo 15 yatukieni mabaya yapendeni mema mkaitibishe haki langoni ya makini kwa Bwana Mungu wa majeshi mwana atawafanyia fadhili mabaki ya Yusufu amena mshakurekeraho reka turebe irindi jambo mu Baroma 12 uriya murongo wa kabiri Abaroma 12 umurongo wa kabiri haravuga ngo kandi ndimwishushanye nabiki gihe ahubwo muhinduke rwose mugize imitima mishya kugira ngo mumenye neza ibyo Imana ishaka ari byo byiza bishimwa kandi bitunganye rwose ni haya maneno nilipenda tuzungumuze leo ninajua Kiswahili yangu si zaidi lakini nitajaribu moja moja na ninajua wengi wataelewa nitakuwa na changa kwa yote leo jioni hii nilipenda tuzungumze juu ya kugeuza mambo ikipitia kinywa chetu tulisema shukrani nyingi mbele za Mungu namna gani tunaweza kutoa shukrani namna gani tunaweza kuimba kuomba kutoa lakini sasa ninataka tutumikishe vitu viwili kinywa chako namna gani mtu anaweza kutumikisha kinywa chake kuleta shukurani kwa Mungu? Biblia inasema kama ulimi ni kiungo kidogo lakini kina nguvu.
ururimi n'urugingo ruto mu ngingo umuntu afite ariko rushobora gukora ibintu bidasanzwe kubwo ururimi ushobora gushima imana kubwo ururimi ushobora kuvuma imana kubwo ururimi ushobora kwakira kubwo ururimi ushobora kwanga umupfu rero umwe yarazindutse kare ahamagara uwo bati tugende ngati reka nkarabe mu kanwa tugende yama amubwira ati sha kuraga karaba uwo katarakobereza ni uzuga karaba uwe humukashuka ati yako kiworere atakanwa ururimi urarukaraba uwo rutarakobereza ariko njyewe sinshaka ko turuvuga nabi tuvuga ururimi nk'urugingo imana yaduhaye rushobora kuzamura icyubahiro cyayo Dawidi yaravuze ngo mu kanwa k'abana batoya ngo washyizemo amashimwe Imana yabonye ko mu mashimwe yacu ururimi ruvuga ururimi rwacu rushobora kutuzanira ibintu byinshi nico cyatunye Paulo yavuze ngo muhinduke rwose mugize imitekerereze mishya kuwa na niya mpya soyez renouvelé bugira renouvellement de l'intelligence giswahili kifaransa kura kiza kivuga ngo transformation de l'intelligence ugahindukira guhindura ibitekerezo guhindura ibyo utekereza ukabishyira no mu kanwa kawe ukabivuga niba ushaka gushima imana byerekanisha amagambo yawe bivuge shira mu kanwa kawe imana yazanye amashimwe yashira mu kanwa k'abantu kubwo ururimi rwawe ushobora gushima imana ushobora kuvuga imana ibihindura ibyabaye ibyakozwe bizakora bituruka ku rurimi rwawe ururimi rwacu imana yaruhaye ububasha bwo gukora ibintu bikomeye cyane nico cyatumye Amosi yavuze ngo nimushake ibyiza mureke ibibi muharanire mugerageze uko mushoboye mugire umwete wo gushaka ibintu byiza mwe gushaka ibibi mureke gushaka ikintu cyose kibi abantu bo mugiye cyano wa bashatse ibintu bibi itangiriro gatandatu murongo wa gatanu haravuga ngo Imana ireba abantu bose bo mu isi ko batekereza nabi kandi bibwira nabi Imana iravuga toya ndashaka abantu bibwira neza Bibiliya yavuze ngo ahari abasigaye bo kwa Yusufu abasigaye bo kwa Yosefu abacitse kwica umugwe kwa Yosefu kugira ngo Imana ihindure izagendera ku ijambo rimwe ahari hari umurongo twasomye hariya ku murongo wa kane Uwiteka azabagirira nguko nibwira nyiri jambo nashatse ngo twige muri uyu mugoroba kwibwira ibyiza kwibwira wowe Mungu atafanya kama vile unavyosema Imana irashaka guhindura amateka yawe ihereye mu kanwa kawe muzamenyera kuvuga ngo kayikiva mu kanwa kanyirayo Imana irashaka guhindura ikurikije ibyo wibwira ibyo twibwira Zaburi 139 umurongo wa kabiri haravuga ngo imenyera kure ibyo twibwira ikabishyira mu bikorwa burya ibintu byose bitubaho nibyo twavuze hari umwanditsi umwe wavuze ngo icyo nzaba cyo ndakigendana ndagituranye hasigaye kugishima gusa icyo uzaba cyo icyo umwana azaba cyo umwana navuka wawe akazaba umusirikare muri we nimba harimo ubusirikare muri we niba harimo iyihe mpano azayivukana agakurana nayo akagendana nayo abandi baza biga gutwara imodoka iwe agafata igitaka kigira imbunda abandi bana birukanga bafata amakaye kwandika iwe agafata igiti agahagatira akavuga ngo nabaye komanda bimurimwo asigaye gusa kubishyira hagaragara icyo uzaba cyo kikurimo hasigaye gusa kucatura kukivugana kanwa kawe kikaje imusozi nico cyatumye Amosi avuga ngo nimushake ibyiza vuga ibyiza rero kugira ngo Uwiteka akurikirane arebe ibyo wibwira uza wibwira iki mu kanwa kawe uza wihanurira iki abantu benshi bakunda ko abandi babahanurira bababwira ibyiza wowe wibwira iki wowe wibwira iki wihanurira iki wirotera iki wibwira iki mu mutima wawe mureke gushaka ibibi
mureke guca imanza zitabera muci imanza mureke guca imanza zibera muci imanza zitabera amaze murewe ku Imana itazabagenderera abasigaye bo kwa Yosefu nimwibwira ahari Uwiteka azabagirira nguko mwibwira ko niko guhinduka kuba transforme guhindura ibitekerezo ugatangira guhindura imvugo ya mvugo wivugaga mbi ugatangira kuvuga inziza hari umwanditsi umwe yavuze ngo iyo bakubwira ngo uri mubi mundakaza wewe ni mtu mbaya ucitsa ha mtu mbaya mtoto mbaya mwanamke mbaya binti mbaya wowe aravuga ngo uzagenda ufata ifoto yawe uyimanike ngiri hari numara kuyimanika utangire kuyibwira wa nakaga tuvuge izina ryawe Naomi Naomi uri mwiza Naomi uri mwiza Naomi uri mwiza ubuvuge icuro 21 utahe nibuca mu gitondo uzinduke ufate ya foto Naomi uri mwiza Naomi uri mwiza uzabikora incuro zingahe wewe nyine utangire kwiyumva mu bwiza kandi nawe wari waribwiye nguri mubi nawe waribwiraga nguri gito ariko kuko wibwiye bitangira kwirema mu mutima wawe bitangira guhindura isura yawe bitangira kukuha icyerekezo bitangira kugucya wenyine ukava mu mukanya kubera ko uribwira haleluya ndaza kuzana ubusobanuro bwinshi kugira ngo mwumvire ijambo ryo gushima Imana mu buryo bwo kwibwira Abaheburayo 13:15 haraba ngo nucokoce dutambira Imana iteke igitambo cy'ishimwe tubiheshejwe na Yesu ari cyo mbuto z'iminwa yacu iminwa yacu ni ya mbere kuzana amashimwe imbere y'Imana no kuzana ibitambo Imana yemera guhimbaza uwiteka Imana ishimwe ry'Imana mukanwa kawe Hosea 14:12 ndabanza some mbore gusobanura cyane natangaye yamye avuga we ngo nimuterura amagambo mu Giswahili ndico naza soma hariya ngo mujana maneno leta maneno muyashira Imana mujana majambo mugarukira uwiteka mumubwire nimujana majambo meza muyashira Imana ururimi rwawe rushobora kuguhesha umugisha cyangwa rukakuvuma wewe wenyine biguturutsemo fata amagambo hindura hindura imvugo geuza maneno maneno mabaya yasitoke kinywani mwako hindura haleluya anza kutafuta maneno mazuri ambayo utatamka kwa ajili yako kwa ajili ya kanisa lako kwa ajili ya nchi yako anza kutamka maneno mazuri usitamke maneno mabaya tamka maneno mazuri sema maneno mazuri kwenda kwa Mungu wako na maneno ya shangwe usipeleke kwa Mungu tu manunguniko usiende mbele za Mungu kila siku na kulia geuza geuka peleka maneno ya shukrani kuja mbele za Mungu ukishangilia anza kuimba ukicheza ukimshangilia Mungu kwa maneno mazuri hapo utaona itaanza kugeuka kwa maneno yako Mungu atafanya kama vile unavyojiambia mwenyewe vile unavyosema na kinywa chako Mungu atafanya maajabu sikia wakati wa Israeli wanakuwa njiani wako wanarudi katika kitabu cha Hesabu 13 hadi mstari wa 27 wale les espions baba tasi 12 unasema nini wale wapelelezi 12 walienda waliona nchi waliona ni nzuri waliipenda waliona ni nchi ya ajabu igihugu cha matanubuki imbuto zeze igihugu kiryoshe kabisa baragaruka bazana ni imbuto zeze 10 muri bo baravuga bati igihugu ntigisanzwe ariko sibintu uko twabarebaga nabagabo barebare nabagabo bimbaraga nabanyamaboko imbere yabo turi amahanzi imbere yabo turi senene imbere yabo turi udusimba bo dukandagira bafite amaboko bayuwe
abantu ngo bama baboroga teturashize we ibyo nibikiwe nuko bimeze bahindukana Mose ariko ngo abagabo babiri bo kwizerwa Caleb na Yosua abagabo imana yishimiraga birizwa ngo bagiraga undi mutima ngo barahoresha abantu Caleb yamababwira ati mutuze muhore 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 mbabwira makuru uko bavuze niko bimeze ariko amaboko natwe turayafite haleluya urumva guhindura amajambo ayicumi ryarangije kuvuga yanyerivuga ngo nabagabo bamaboko kandi bo abagabo bamabavuga ngo nta maboko baza babona bafite imbere yabo nta maboko atariko Caleb yamababwira ngo imana iratwishimira igihugu izakiduha ni igihugu cy'amata n'ubuki muhumure timwumve bariya bihorere ngo bamabahindukira baramureba bati wasaze Caleb Yosua muri mubiki ngo barababwira ngo timwumve bariya bashatse kubatera amabuye nabo ariko Petero yaravuze ngo bendabo ngujye ubaziba iminwa il faut le fermer la bouche juba cecekesha haleluya igice cya mbere umurongo wa 11 abantu bazana amagambo mabi yo kugusubiza inyuma ujye ubacecekesha uzaba kubita ku munwa se ntibishoboka uzavuga amagambo meza azakwindura yawe niba kuvuga nabi nawe uvuge meza niba gutuka wewe ubabwire neza niba uvuga igihugu cawe nabe ukivuge neza niba uvuga urugo rwawe nabe uruvuge neza niba uvuga umugabo wawe nabe umuvuge neza ibyo bizacecekesha haleluya hindura transformation de l'intelligence kugeuka katika nia amagambo yacu agahinduka kugira ngo ibintu biguhinduke mbere bihinduke mu gihugu bizamanza bihinduke mu mitima yanyu bizamanza bihinduke mu kanwa kanyu muvuga amahoro muyaririmbe muyakurikize tabwa amahoro azakuzaho mu gihe uririmba intambara nta amahoro azakuzaho mu gihe uririmba guhunga nta amahoro azakuzaho mu gihe udatuje tuza turi kirago hamburi kirago amazi urebe ingene Imana izazana amahoro iwanyu haleluya iri iwacu baza bavuga ngo warose yaburaye azarotarye waraye busa azarotarye kuko ndakindi kiri mu bwenge bwiwe nimuha utekereza guhunga buraca urarota wikoreye ikirago urarota uhaye wirukanga ariko nuvuga uti ndatuye ndiko ndashakisha ikibanza ndiko ndashaka ibyiza ndiko ndashaka ubuzima ndagiye gukira nabivuze kumanywa cyane ngiye kumererwa neza ukabibwira abana bawe uzazurota barangije kwiga kaminuza uzazurota bayoboye ESP uzazurota bayoboye umujyi wa Bukavu uzazurota bari mu ndege abana bawe nuzongera kubabona bazurura hasi uzazubabonera mu birere no mu nzozi zawe kuko baturaho ubavugaho Imana yawe yita kubyo wibwira Zaburi ya 5 umurongo wa 2 witeka we ita kubyo nibwira umva gusenga kwanje wite Imana ntabwo izidusubirizaho gusa izisubiza ibyo ushaka ubivuga nakanwa kawe haleluya hariya Caleb yarabacecekesheje kabisa ariko bari haje ijambo baravuga ngo ariko bari ya 10 niko bavuze lakini uharibu msemwa niko mulisho yatwigishaga kera lakini uharibu msemwa mnakumbuka huyu jemadari mkuu wakati wa Wasiria huyu bwana aitwa Naaman jemadari mkuu mwenye cheo general kamanda mkubwa mwenye silaha mwenye nguvu mwenye uweza kwa kila mahali alikwenda alishinda kila vita aliongoza alipata ushindi lakini alikuwa mkoma hiyo lakini itikura mchacho wa hilo chose ya rafiti ibyo wakora byose ukirimo lakini toa lakini inchi ni nzuri mwili wangu ni sawa watoto wangu sawa Kongo inchi nzuri lakini hiyo lakini toa katika jina la Yesu hiyo lakini ni itikomeza ubuzima bwawe bwose ariko nukuramo lakini ururimi rwawe rukavuga ngo nta mpamvu lakini ivemo ariko kubera kuzushiraho ariko nari kubaka nari gutura nari gutunga nari gushingira abana ariko nzabashingirira he
iyo ariko nabana bawe bazaba yakira ubwonko bwawe bukayisoma bugahita buyifata nta kintu uzageraho kuraho ariko fata amagambo meza ururimi rwawe rutangire gushima imana itarakora rutangire guhimbaza imana itaragira ikikora ubutumwa bwiza bwa Yesu Kristo bwanditswe ndagira ngo na Mariko ibice bitanu hari umurongo uryoshye cyane nasomye uranyohera gatanu makumyabiri na gatanu Mariko umugore wari ufite indwara ikomeye cyane iramubabaza sinzi nimba icyo gihe habagaho uburyo bivuzaga kuko birizwa ngo yamaze umutungo we wose awujyana mu ngemu bamugemurira kwa muganga imyaka myinshi cyo hari birenga cumi n'ibiri ababaye ariko umunsi umwe ngo aratekereza yumva amakuru ya Yesu ntawe amimubwiye bari baramwigishije bari baramubwiye inkuru za Yesu ngo ariko umunsi umwe ngo aribwira ariko atari ko ibi bintu mbamwo ni ibiki birivuga ngo aribwira nazasoma mu Giswahili alisema mwenyewe ariko ibi bintu mbora nirukamwo ibi bindi muganga bamaze ibintu byanje wakora ku mugabo witwa Yesu uwamukora ngo aribwira wenyine uwasesera uwakwinjira mu muharuhame ngaso gasunika akaboko kanje kareba mukozeho yamagenda arinjira yamagenda aratambuka anyuruza akaboko mu bantu benshi amukoraho ngo amukoreho Yesu ahita ahindukira ati nini ukozeho abigishwa bateze wabaye gute mwari wabaye ute nini ugukozeho atoya imbaraga zamvuyemo hari umuntu ngozeho udasanzwe wa mugore ati ni njye ati genda mama we kwizera kwawe kuragukijije icyago cyo ngo gihagarara uwo mwanya abaganga ntibagihagaritse niwe wenyine wagihagaritse kubera iki yibwiye ko Yesu yamugerera neza ibibazo ugira abahanuzi ntibazabihagarika politike ntizagihagarika leta ntizabihagarika nayo ifite ibyayo biyigoye ariko ubuzima bwawe buri mu kuboko kwawe wowe wenyine ibwire tangira kwiyubaka mu icyizere wibwire mu mutima wawe uvuge ngo mfite imana dufite imana ishobora byose sinwe mwaza muririmba imana izireba mu nda y'ingumba ikabona mu ishanga rikomeye iyo mana yacu nta kiyinanira haleluya iyo utangiye kwibwira imana ize yirukanga kuri rya jambo uriko wibwira imana ikihutira gusohoza ijambo wibwira kenshi twemera ko imana iduhanurira imana uzi batubwira imana yarambwiye wewe wibwiye iki wewe wibwira iki mwami Yesu aganira n'abigishwa biwe arababaza ngo ese abantu banyita nde baravuga bamwe bati Eliya abandi bati Yeremiya mwebwe aho wowe Petero wowe unurita nde wewe Yohana mwebwe ubwanyu wewe unita nde naho ikibazo kiba kirabaye barajigimbira bose Petero ati tukwita Kristo umwana w'Imana ihoraho Yesu yamubwira ati si wowe ubivuze wowe ndakuzi ndabwo ari wowe ndatu biguhishuri ari ku bwawe ntunzi nayo magambo uvuze naha ngaho uyasiga kubera iki tudashobora kwibwira neza kubera iki utahindura amagambo hindura ururimi rwawe 18 21 z'imigani ururimi rurica kandi rugakiza abarukunda bazatungwa n'ibyo ruzana uru rurimi nirwo rugutunze nirwo rukubeshejeho n'urwanga ruzakuzanira ibyago ariko n'urufata neza ruzakuzanira ibyiza kwa ulimi wako maneno yako yapeleke kwa Bwana Yesu acha maneno mabaya kwa ajili yako mwenyewe wihanurira nabi wamaruka kuvuga ngo umuntu ntuzaguhanurira neza kenshi rona abantu babaye ibisenzegeri bahuye n'ibibazo wamara ukamubwira uti umeze gute ngo reka da ngo si yandwara yanje si wamaze kwemera indwara abadayimoni bose n'ama amantu yose amaze bijya misimba byose n'amabakteri yose iyo ndwara ahita akorana doni monde spirituel baza bumva ibyo tuvuga mu isi y'umwuka baza bategera ibyo abantu baza bavuga baza baza ku rugi rwawe rw'umutima bakaje ku kanwa kawe bakaje iruhande rwawe bakakongorera amagambo ateye ubwoba wayemerera agahita ahamagara abazimu n'abadayimoni mwihute hari umuntu wano watwemereye hari umuntu wemera kuko ari umutinda ari umukene hari umuntu wemera ko ari umurwayi hari umuntu uvuga ngo agira umutwe wiwe ntujye ukira uwo
nimwihute mwese mucumbike yaduhaye karibu cyabindi umuntu azaba umurwayi ubuzima bwe bwose yabikutewe n'iki ntiyapfuye kuko imana yamuhaye ubuzima bwo kubaho ariko yacumbikiye indwara mu kanwa ke imana ikurikirana bijya wavuze kuko wavuze ngo uri umurwayi hari ikindi bagukorera hari hakurya twigeze kugira ibihe bya za mituelle de santé n'ubu ngubu birahana twagiraga udukarti umuntu akaja kwiyandikisha ku murenge ku karere hose bihereye kwa mudugudu bakandika ukagenda bakakwandika akavuga uti ngewe ni umutindi ndi umukene nta kintu mfite mu nishurire bakakwandikira urwandiko ugahereza abanyamakuru bakakwandika ugahereza mudugudu akasinya ukaja ku kagari inzego zitanu zigasinya ukaja mu murenge bagasinya ukaja kwa meya bakandika muri mashine akarere ka kadutu gafite abatindi nyakuja ibihumbi bitatu magana ane mirongo itanu n'umunani cyafini abo batindi uziga ibibazo bagira barabyemeye barabisabye bagahita bakora n'inyandiko ibihumbi bibiri magana atanu mirongo ine n'umunani umugabo akaba akibika ahangaha yaza yumvanisha umutwe akaba yirukanga no kuri hopitali dore yewe ndi umutindi nyakuja mumvure nta mafaranga nishuye bati sawa icyara hariya turakuvura ntibazaba abana bavura sebwe ati mwanze mubihorera abo ngabo ntibazwi ntibemewe ntibimuka ntibahabwa pasiporo mu rwanda kirazira umutindi nyakuja wamuhereza ngo ajye hehe hazaje kugora ibindi bihugu ni uwo kwicaraho ntagurisha isambu ye nimba ari mu nzu ntayigurisha ni umutindi atunzwe na leta leta ikajya imugaburira ngaho nyumvira nawe noneho ga abagabo bakomeye bafite ibigo bafite amafaranga bafite amazu bafite inga bama bashaka bya bipapuro bakajya batanga ruswa muri ba mudugudu babarira nandikira kuko ndi umutindi mudugudu nawe bamuha bitanu akamusinyira ngaho ugenda noga ntamenye ko yikoreye ibyago yikoreye ubutindi bwose bwo mu isi amaze ubukene bw'ibukavu ni kadutu ubukene bwo muri kongo bwose n'umanyema na he bukama bwambuka bugakurikira wa muntu iyo ari muri kongo mu rwanda wavuze ngo uri umukene bamuhinga ikibwa bamuhingurube abajura bakayitwara bamuha inkoko igisiga kikayifata icyo afashe cyose kigatambuka yaranditse yarabisabye nibyo yibwira wabitse icyandiko cya shitani nibyo ngibyo bibiri hayivuga ngo nitwibwire ibyiza twe kwibwira ibibi haleluya tangira gushanyura ziriya nzandiko zose ariko abantu basoma bibiliya ntibuze mwumva ko yesu yabambye impapuro zose zaturegaga nta kirego ugomba kumva imbere yawe ugomba kwema hagarara wembe bwana yesu walicana zile nshote za nzandiko z'ibirego zaturegaga ngo walizigongomeya kwa msalaba yarabibambanye tayara metosha tumekuwa huru haleluya cyagagura ibyo bintu byose bikurega inzandiko zaturegaga zituma tugenda n'ubwoba uriya mugore yakijijwe no kwibwira hindura tangira gushima imana abantu bari bazi kuko uri umunyamagorwa abantu bari bazi ko uhora n'ubwoba uhora utaka uhora urira ariko bakubona useka niki gitumye aseka kubera iki yishimye niki bamuhaye niki bamuhaye nibutse bibiri n'icumi bibiri na cyenda na cumi hari umudugudu nayoboraga itorero nayoboraga mugore hari umugore twahaga igitenge buri mwaka cyo kwambara kubera ubukene kubera kudashobora umunsi umwe uko tukimuhaye akaza agashima imana ndashimira itorero ryanje ko ryambaye igitenge cyo kwambara ndabashimira imana ibaha umugisha twumva ari ibisanzwe agashima imana agashima imana agahora ashima imana yaba yabonye n'ubusabusa agashima imana iwe yabona n'isabune agashima imana bikambabaza cyane kubera iki uyu muntu azashima imana gutya ibindi ashobora kwihana amaboko ye ariko ashima imana kwa gushima imana ijuru rirakumva umunsi umwe ngiye mu gusenga ku cyumweru araninjirana muri biro ngo pasite ngo none ngo icyacumi cy'ibihumbi ngo ijana na makumyabiri ngo nangahe ibyo ntibikureba wowe ibyo se birakureba kureba riziki ngo ya ngo ndayafite ufite amafaranga ni kera bibiri na cyenda ufite ibihumbi ijana na makumyabiri ati ndabifite ubikuye he ngo ndabifite mushumba ngo mbabarira mbwira icyacumi ni ibihumbi cumi na bibiri ahita akora mu gikondorera arabijyana
ibihumbi ijana na makumyabiri akuramo cumi na bibiri ngibi by'icyacumi wabyibye hehe wagurishije isambu wayakuye ntaho nayakuye agasambu kanje nagiraga kanyuze mu imodoka imodoka yanyuze ija gutunda amabuye ikamyo irakandagira ngo ikandagire amabuye yari munsi yaza agatera ibishimbo ntibimere yatera ibishimbo byaje kumarura imizi bikaba birumye ati noneho haje ikamyo ngo ikandagire n'imbaraga amabuye arihinda naho imana ntawe uzi uko izikora yakoze stoke y'amabuye iyashyira munsi itwikira agataka umurima wose amabuye gusa arunze kandi amennye asatuye mato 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 hahandi karama koronera arahaza noneho ati icyo gihe uwo mushoferi nta kindi yakoze yahise atangira gutunda kamyo icyo gihe byari ibihumbi icumi atunda ikamyo cumi na zibiri amuhaga ijana na makumyabiri ati kandi amabuye aracyahari ndatangara ndabimenyaga ko cya gihe atazaga yeza cya gihe yari umutindi cya gihe yari umunyenzara yirirwa agenda asabiriza naho afite ubutunzi wiwe ntabwo yari abuze yabaye umukire aza kubaka noneho nawe agiriwe y'amabuye barayatunda barayagura arongera nawe atangira guha abandi ntiyongera gusabiriza kenshi twicaye ku butunzi hano umunsi umwe gitoga yaratwigishije ndabyibutse aratubwira ngo iwabo iriye iburega ngo babaga iwabo batuye ahantu mu byaro kurya nyine abantu babaho ngo umunsi umwe babona abazungu baraje basanga imvura kwiragwa babona utuntu turi gutemba imbere y'amazu yabo ngo umuzungu araza arababwira ngo se iyi nzu igura ngahe baramubwira bati ntayo tuyigurisha nimba uyishaka ni ibyatsi urayishaka se atoya ndashaka aha hose gutya ndashaka kuhagura baramubwira bati zana udufaranga dukeya turahita twubaka utundi hari aratubahereza iwe yamatangira gusha amata wa mucanga twa tundi twatembaga yari zahabu zari inoro ibuga ntibaziruhe na ruhe bamatangira ngo arasomba araseha ngo akaza babwira ngo yaje gutana igitaka cy'aho ngaho baje kumenya nyuma bamaze gukura ko za zindi zari zahabu baza bazaza gutwara utuye ku butunzi wicariye ubutunzi muri wowe ufite ubutunzi ariko ururimi rwawe rwarabwanze hindura ibitekerezo byawe hindura n'imitekerereze tangire kuvuga amashimwe y'imana agaruke ku munwa wawe nibwo imana izakora ibiruta ibyo ushaka bibiliya iravuga yeremiya 29 umurongo wa 11 erega nzi ibyo nibwira nzabagirira ntabwo ari ibibi n'ibyiza kugira ngo mbare mu mutima w'ibyo muzabonesha imana ifite imigambi myiza ku buzima bwawe imana ifite imigambi myiza ku gihugu cyawe mungu ana mawazo mazuri kwa ajili yako na nchi yako haleluya lakini kiri kwanza ile tamka ile sema na kinywa chako ururimi rwawe nirwo ruzemeza iyo migambi imana igufitiye ariko nuyanga na kanwa kawe ntabwo izakugeraho ntabwo izinjira nta handi inyura inyura mu kanwa kawe kuko akanwa k'umuntu ariko katura umutima ukizera bikakubera nk'uko wizeye iriya migani 18:21 hatubwiye ngo ururimi rurica kandi rugakiza abarukunda bazatungwa n'icyo ruzana ururimi rwawe rurakwica kandi rukagukiza ariko nurwanga sefini uzapfa nutungwa n'ibyo ruzana numenya kurukoresha neza jerelemo abafaransa bajyaga batwigisha kera tukavuga ngo va de parler il faut tourner la langue cette fois mbere yuko uvuga ngo ujye uhindura ururimi inshuro zirindwi umenya amagambo ugiye gusohora mu kanwa kawe aya magambo ni meza arahesha umugisha abayumva aya magambo aranyubaka aramaririka abayumva ubwanje ari nta ngaruka mfiteho ukabanza ugatekereza baza bavuga ngo kuvuga niza n'amafaranga c'est l'argent ariko guceceka ni zahabu kugira ngo uje kuvuga rimwe uvuge amagambo meza hari abantu benshi tuzi bavuze amagambo benshi turabazi naka yavuze gutya rutegeranya yavuze gutya naka yavuze gutya naka yavuze gutya murabazi benshi abagabo b'abanyamurenge bagiye bavuga amagambo akomeye ariko hari n'abandi bagabo bari bazi guceceka ukwezi kugashira ataravuga ijambo na rimwe murabazi bakangungwaza n'uvu ukwezi kugashira bakabemba ukwezi kugashira ataravuga ijambo na rimwe
wamuvugirije utari ko pastor tubikunda ngo ariko wabaye guceceka kuragenda uvuga iki nibigi wacecetse niba nta jambo rizimu ufite ceceka gabanya amagambo yawe sabe waje ntubaze baza gabavuga ijambo rimwe ukwezi kugashira tugira buzu kurubabo uzurukare utari ko muri hano cyangwa ati muri hano ati turahari none kutari kubo ngo mvuge iki aho wewe wavugiye wakuye mwiki aya magambo menshi tuvuga ni yatutera ibibazo chunga ulimi wako abenshi wagiye bagira ingorane kubera akanwa kabo akanwa kandi ariko kaguhesha umugisha kandi ariko kakubakira kandi ariko kagufasha aho gusohora amashimwe imana ishaka ugasohora imivumo gusa oya hindura soyez renouvelé muhinduke mu bitekerezo geuza nia geuza maneno hindura magambo uvuga magambo y'umugisha ahesha abayumva bose umugisha niko ijambo ry'imana rivuga Yesaya 50 umurongo wa 4 imana izaduhura urimi rw'abigishijwe twumve ko abantu bigishijwe hari abantu benshi hano bavuga ngo twebwe ntitwize ibyo twabishobora gute ariko hari imana itanga ijambo hari imana iguha ijambo ikaguha ijambo ry'abigishijwe nk'abantu bize universite ukajya uvuga ijambo abandi bakagira ubwoba perutse kumva ubuhamya bwa maombi uriya mu mukobwa uriya mudamu maombi ni mapendo yavuze ubuhamya aratubwira ngo ntiyize nta mashuri agira ariko yahaye atanga ubuhamya azavuga ukunda imana yamwigishije muri gereza mu bibazo abyari impanga ategereje gupfa n'abana barindwi ibibazo ariko imana iramusanga yatura neza avuga neza yaratubwiye ngo amaze guhura n'abaperezida bane aramukije mu maboko bakomeye ba Clinton bande n'abandi ba Netanyahu inama zikomeye za Aroni azazicaramo akavuga igifaransa akavuga icyongereza atarize imana ikamuhura ururimi rw'abize none si imana yaduhaye umwuka wayo imana yaduhaye Yesu yaburite kuduha kuvuga imvugo imana iguha umwuka wo kumenya Yesaya 50 umurongo wa 4 Imana iguha ubwenge bw'abigishijwe ujye wiga kuvuga wiguhindura imvugo yawe amaze urebe ibitangaza ingene bizakurikirana n'amagambo yawe ibyo twizeye turabivuga n'akanwa kacu none Imana igakurikirana ugenda ishyira mu bikorwa hindura amagambo bafandi hani muri uyu mujyi wa Bukavu nimuhindura amashimwe yanyu muyazamure mu kanwa kanyu mujye muvuga imirimo y'Imana no gukomera kw'Imana akanwa kawe kaze kavuga Yesu kavuga Imana kavuga igihugu cawe kavuga ubwoko bwawe amazi urebe Imana igenda izakora Imana igenda ikurikirana yita ku byo wibwira ku manywa na nijoro Zaburi iro abaroma 10 umurongo wa 10 haravangwa akanwa niko katura ugakizwa niko kabyivugira iyo umuntu ashaka gukizwa akoresha ururimi rwiwe ariko iyo utarukoresha ntushobora abantu ntibemera ko wakijijwe ariko uratura ukavuga n'akanwa kawe Abaheburayo 4:14 dukomeze ibyo twizera tukabyatura cyangwa se tubyamamaze ibiri mu mutima wawe bisesekara ku munwa ibyo utekereza biri ku munwa wawe ariko nubiceceka ni ugenda ukicecekera ukazuvuga ibibi ngo ariko umutima wanje Imana irawuze mu mutima wanje urashima ibyo bintu Bwana uwo mutima wawe ntawuzuwusomamo dutegereza kumva bya bindi bisoka mu kanwa kawe amashimwe yawe asoke aje hanze avuga ibitangaza by'Imana wamamaze gukomera kw'Imana Abaheburayo 10:23 dukomeze kwatura ibyiringiro tutanyeganyega twatura ibyiringiro Yesaya 54 haravuga ngo turagara taraka vuga cyane wewe wari ingumba vuga ko wabyaye wewe utarugiri wanyu vuga ko wahagize turagara vuga n'ijwi rirenga ariko aragira ngo agire gute ururimi rwawe rutangira kwiremera ibintu byiza haleluya wiremera igihugu ucuba kugituremo erega ibintu tuzaba byo nababwiye kare biba biri muri twebwe banza ukore plan mu mutwe wawe no mu bwenge bwawe ubanze wubaka ubuzima wubaka inzu uyituremo
naha ngaha mutuye hano habanje kuza mu bitekerezo iyo bitekerezo bitarubaka igihe cyose umuntu aba ameze gute abari hanze ariko ibitekerezo bitarahinduka ngo byubake none ubishyire mu kanwa tangire kuvuga uti mfite proje iyi proje ngiye kuyikora gutya na gutya kandi utangire kuyandika ubishyire mu bikorwa imana ikurikirana pla vuba nababwiye kuko ngira abana ndera babatwa babakene batishoboye imana yambaye uwo muhamagaro wo kubakunda ndabiyegereza ndabafasha godesha inzu mu buryo bugoranye mbagaburira buri munsi ndagabura umwaka urashira umwaka wa kabiri birananira ntangira gukora kabiri mu cumweru n'ubu ngubu nkora kabiri mu cumweru madame atangira kubijyamwo aramfasha arabikora buri munsi kabiri mu cumweru aragenda ntangira gutekereza kubaka nta mafaranga ntayo nta mushahara nta kazi ngira biragenda gute ariko ndiringira imana ntangira gushaka ikibanza ndashaka ikibanza nshyiraho abantu bose bakomisiyoneri mushakira ikibanza kinini cyiza cyo kubamo urusengero cyo kubamo amashuri batangira kugishaka bakampamagara ndaje nzaza kukireba kahagera wape nzaba ngaruka ubutaha ngasubirayo kabona abaterankunga baraje abashyitsi baransuye muzeje kubereka abantu kabereka dore n'ikibanza cyo kugura tubonye inkunga twacubaka mu mezi atandatu nari mfite miliyoni zirindwi mpita nkigura ndakishura ubu narakishyuye byararangiye ko ndashaka ibyangombwa bya leta kugira ngo nje kucubaka ubu ni ibyo ndimo ko ndashaka ibyangombwa kandi nzabyubaka mu izina rya Yesu amafaranga yo kubaka arahari ntayo mfite ariko umunsi nzashyiraho ibuye rya mbere ryo kubaka undi azaza ashyireho igihumbi undi ashyireho bibiri undi ashyireho bitatu nzagera hano undi mwaka urusengero rwarahagaze kingoye gusa n'urwandiko ariko ninde ubona uwo munsi nzatangira kubaka bituruka he ubitekerezo haleluya haleluya nimuhinduke mu bitekerezo bavandi mugire imigambi mishya mureke kwibwira ibintu bibi niryo jambo cyane nashatse ko tuganira ahari uwiteka azakora nk'uko twibwira kuko wibwira kuko utekerereza guta urugo rwawe utekerereza guta abana bawe utekerereza guta umuryango wawe niki ufite utekereza mu muryango wawe hindura ibitekerezo muvandi imana yacu ni ya mana idasaza ntihinduka uko yarejo ni kuri none kandi niko izahora ntigire igicucu cyo guhinduka uyibwiye uyitakiye uyinginga ushima izi bikurikirana ikabikora kandi ikabikora uhaye ureba twise amagambo menshi muri iyi minsi ibiri ukunda ibishyira muri gahunda ukunda ireba ibyangombwa akaba ari byo bibanza ibindi bikaza bikurikiye iriteguye kubikora ariko nimba byaramaze kwandika ku rurimi rwawe ururimi rwawe rurabifite ururimi rwawe rwiteguye kuvuga amashimwe y'imana gushima mu bihe bikomeye ariko wowe ugasanga ufite amashimwe kuko ari cyo imana ibashakaho mwebwe c'est la volonté de Dieu de louer l'éternel nibwo bushake bw'imana ko dushima imana iyo ushimye imana uyitera gukora ibiruta ibyo wasaba n'ibyo watekereza n'ibyo wakora shukurani kwanza haleluya reka mbaheze umwitozo mutoya buri muntu natekereza ibindi imana yamukoreye kimwe gusa ureke gutekereza byinshi tekereza mu buzima bwawe kuva ubayeho imyaka yose ufite ikintu kimwe gusa imana yakoze ku buzima bwawe tekereza ko hano bamwe bavuga ati ngiye mfite icumi nguhaye mikoro ngo tubwire icyo kintu kimwe wavuga uti si kimwe ni bibiri uti nako ni bitatu nako ni bitanu ibyo ni amashimwe ushyira imbere y'imana iyo uyibivuze utera imana gukora icya kabiri n'icya gatatu tekereza byubyatura ubibwire abana bawe ubibwire umuryango wawe bana banje ntimuzibagirwe ya mana ya Israel ntimuzibagirwe ibyo bintu nubirema mu kanwa kawe abana bazi ko bakuze mu buzima bubi bakuze mu buzima bw'ubuhunzi muzi ko hari ibintu bimwe imana yabwiye Mose ngo ntakabyandike mu gitabo cyo gutegeka kwa kabiri buriya buzima bakuriyemo buriya buzima bw'ubutayu ingabo ya kori barwanye ntabwo yabyanditse mu gutegeka kwa kabiri Paul Wolf yaravuze ngo nabibwira abana bazahora n'inzika ku muryango wa kora na Dotani na Abiramu hari amagambo utagomba kubwira abana bawe hariho amagambo ugomba kubima
Yaza kubaza ati se twaje hano gute papa twarimutse twaje mu mugi wa Bukavu uramenye tuzaba bibe mwinzika n'inzigo itazateje izatuma ubuzima bwabo buhinduka bakaba barakare bakirimpije bareke jibabwira kuko twimutse twaje gutura mu mugi twaje kuba hano inka zarashaje zarasigaye iriya zarapfuye izindi bara zitwaye abandi zarashize zaragiye nimwibuke ndibuka muhamiriza yigeze kutubwira ijambo ndagira ngo aba hano muramuzi yigeze kugera hariya kwa ikirumbi yaduhaye ubwo buhamye yigeze kugera ikirumbi hari shefu hariya umikarati aricara hasi kurya twicaraga ngo yake fati mineka fati amafunguro harya kumuha kunzira umwana w'umubembe yarahetse akana kararira aragatikekeje cyeceka cyeceka ati ngo agera hati we cyeceka ndayoberwa takumva cyeceka ndayoberwa takumva muhamiriza ati ati we ati kuravuga gute atoye ko ndacekekesha umwana aho kuramucekekesha uvuga gute kora umubwira ngo cyeceka ndayoberwa tamwumva tayoberwa ninda toye ni igikinisho niko tuza dukinisha abana iyo ushaka ku mwana cyeceka uzu umubwira ngo cyeceka ndayoberwa takumva tekereza iyo ideology bigishije abana muzabibaze muhamiriza yaratubwiye icyo giye ngo agire ubwoba arabwiye ateze aha ndacyahicaye kakwa kundi nawe waza kuvuga ngo umubembe arakurya umubembe arakurya umwana akamakura mu bwenge bwiwe yarumvise ko umubembe ashobora kumurya isaha yariyo yose icyo gito mu bwanze buhita bukura mu bwa mu mwana bugakura kubera ya magambo yacu tuvuga turakreya inzika n'inzigo kandi turi abantu b'Imana hindura soyez transformé mugeuze niya zenu Hallelujah. Hindura. Igihe cyose mu rurimi rwawe hakivamo amagambo mabi, abana bawe bazayakurana. Abana bawe bazayiga. Abana bawe bazakora ibintu bibi cyane. Ubabazaho babikuye, ati no ni mvuga isanzu. Hari umugabo mwatubwiye wiwacu bigeze kuja mu rubumba, tawo ni nzumbi watubwiye. Bararabicaye ku muryango ngo reka bategereze baze kubakangura mu rukerera. Umwana ararira mu gicuku. Nyina kaza mubwira ngo horika horika abanyarwanda batakuvwe horika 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 abanyarwanda batakuvwe hari beti biracitse nono uko umwana w'uruhinja azakekekeshwa kubwirwa ngo horika horika abanyarwanda batakuvwe mugiye ukarabwira umwana w'uruhinja horika horika abanyarwanda batakuvwe deje wa mwana ahitakurana umutima wo kumubwira ngo umunyarwanda gakuyita naho sito munyarwanda gakuyita naho shonga revera shonga baramuza basepeza mwese muramuzi naramuhamagayeza mu rugo agira amezi atatu mugaburira mwondora yari yananiwe kuja muri centenaire ndamuhamagara ngwino mu rugo rwanje ndamwinginga kuko yabanye na data nanje twarakoranye araza kungorane ndamwishurira tike kuva uvira no kugera mu rugo ndamugaburira ndamufata neza ndamuvuza ariko iryo yose tirushobora kumuvamo nyuma y'amezi atatu arambwira ati ndatashe ese utashe gute turakira neza itonde umugore akamuhamagara uri mubika aho ngaho mu banyarwanda wewe shonga gira utya ragenda yaraye ubuvira kabiri ahita azamuka amaze gukira amanywa ya mata yarashobwe arazamuka ngo agiye kuri Noeli bana b'Imana dufite amashimwe mu mitima yacu kandi turashaka kubaka amashimwe ahoraho Ntidushaka kubaka ikintu kitaramba. Tubaka amashimwe tuhinduke burundu mu minwa yacu, mu ndimi zacu, mu mikorero yacu. Nitumara guhinduka, Imana izakurikirana irebe ibyo twibwira. Haleluya. Imana izakurikirana irebe ibyo twibwira ko ari ibyubaka, ko ari ibiduha amahoro. Amahoro aruta uko yavugwa. Biravuga ngo azatwarira mu mitima yacu kuko ijambo ry'Imana rivuga. Mani wa umugisha kuri aya magambo kubwa Yesu Kristo umwami wacu. Amen. Iki ni igipindi cya mbere. Ni ijambo rya mbere navuze ko dushima Imana. Nimuhaguruke dusenge. Tugiye kubwira Imana mu mashimwe yakanwa kacu. Umuntu wese wavuze nabi. Usaba Imana imbabazi. Ubwira Imana ngo ndahinduye ya magambo.